Ugiye kuvuga kuri aya batwa Tribert, biragoye kumuvuga ngo murangize utagiye mu mwuka, ariko nkurikije ibyo mwagiye muvuga hano, aya batwa Tribert Rujugiro mu gihe cya 1991 nibwo yageze ku isoko ryo muri Afurika y'Epfo, aho yacuruzaga itabi. Mu gihe cya 1996 akomeza Uganda, Angola, Tanzania na Leta Zunze z'Abarabu, ndetse aza no kugera muri Nigeria na South Sudan. So mu gihembwe aricyo kigize amezi atatu, aya batwa Tribert yarikodingaga reveni ya miliyoni 200 z'amadolari z'inyungu apana, havuyemo depansi, wahembye abakozi, umuriro, byose byari akeneye gukora izo niyo mu gihembwe. Muri iyo myaka nibwo Tribert 96 yatangira kurikodinga miliyoni 200 z'amadolari, sibyo? Ikinyamakuru bita Forbes Magazine ni ikinyamakuru gihabwa amakuru n'inzego zikomeye za mbere z'iperereza za Leta Zunze Ubumwe za Amerika bita CIA, zibanditse inkuru kuri aya batwa Tribert mu 2019 niba 18 cumi na kangahe, Forbes Magazine. Kugira ngo bari abantu bakwandikeho inkuru, hari ubumaze utangiye gukontorora flow y'amafaranga ari gutembera muri icyo gihugu uri gukoreramo ubucuruzi. Mu 2000 2007 aya batwa Tribert yari afite abapilote 4 b'Abrazil bagombaga kumutwara ahagiye hose. Niba ufite abapilote ugomba kuba ufite n'indege, ndakeka yari afite n'indege zisaga ebyiri ziguma gusimburana. Biratangaje cyane kuba dushobora kwicara gutya ko nubwo ngeze hano nkererewe, ariko numvishe harimo mizi informasiyo nyinshi ziri aho ngaho. I think wabanza ukakora due diligence kuri PTG ukareba ibikorwa byayo. So Tribert ni umutayikoni uzwi worldwide. I think na Leta ya Canada yakonsidiye kumuhereza nationalite ya kiriya gihugu kubera ibikorwa yari afite ariko bijyanye na real estate. So I think amakuru dufite nanjye mfite sintege ko ahagije, kuko ni umuntu muvinga mu buryo buri silence, kandi ko abatunzi bateye ntabwo bakunda induru, n'amafaranga kandi ntabwo akunda induru. Kwita kuzana tukamuvuga ni bike tumutwe tumuzeho za nkuru zo muri secondaire gusa zo gutera igipindi, nibyo nsa nk'ubishanga. So Rujugiro yari umuntu udasanzwe, Imana imuhe iruhuko ridashira, nanihanganisha n'umuryango we. So just to correcting is that information na intanza anga information I think is ishobora kuba ntuza, zishobora kuba verifiye. Nanone wibuke ko Rujugiro buri ruganda yari afite nta ruri hasi y'abakozi 70. No, actually Rafael, iyo nkuru uvuze yanditswe na Forbes Magazine, ariko batanga amakuru yo muri 2013 yari afite kampani ze zinjizaga more than 200 million in annual revenue, yari afite abakozi 270 muri Afurika yose. You are right. If you muri Afurika, East Africa, sorry. Muri East Africa. Aho ni mu 2018. Ariko bahereye ku mibare yakozwe muri 2013. Bo, I think Forbes Magazine imaze kumwandikaho inshuro eshatu zitandukanye, yes. Zikuza gukomeza urebeho neza. So wibuke ko nanone mu w'igihumbi kimwe hafi na 1980 aya batwa Tribert yari afite konti iyo ntuza akawunti bita Swiss account, kugira ngo abaswisi baze kukwaka ngo bakubikire amafaranga muri amakonti yabo, kuba bamaze kubona ko ufite amafaranga menshi bashobora gukoresha and bakajya baguhereza inyungu. Ntabwo ari umuntu wese upfa kugira account Swiss. I think ufite umwanya wagugure ngo ukamenya ninde ukwiye kugira Swiss account. Ubu noneho urebe n'impapuro mpeshamwenda afitiye ibihugu. Impapuro mpeshamwenda ni bonds yagiye agurira ibihugu nk'Ubugande, Uburundi, Leta ya South Africa, arigiye kwakundi Leta ibishaka amafaranga bagashyira bakaka ideni mu gihugu. So arigiye Rujugiro yarazaga zose agahita zigura, ariko akazigura mu cyamunara, akazigura ku mafaranga make akazitwara zose. Ni urwo rwego uriya mutayikoni yari ariho. Donke byari binashaka gusangiza kugira ngo urumva umuntu washyira kuri gikumi we gikumi n'ibyo biganiro byo muri ekonomi mwamwumvishe byo kugera n'amaguru, ahubwo we have to be proud kubona uriya mugabo yari n'umunyarwanda.
yavuga ikinyarwanda ura mugabo yababawe yewe umuntu wese rujugiro yageragaho rujugiro umuntu wese rujugiro yakundaga rujugiro unuvo umuntu ahita kagira umugisha nzi umutipe bita inosa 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 umuje mwumva uyu ngubu turi ku uyu nguyu inosa yaragiye aba byonyine yabaye jira wa rujugiro ubu turi kuvugana ni general yabaye jira wa rujugiro aragenda muhindurira ubuzima ubu inosa nakasa mutwe ni general w'igisirikare cyakomo umuzayiko kandi yatanze ariko ikintu yakiraga imbere Godifa we baramubajije n'icyo kinyamakuru Rafael yavugaga baramubajije ngo niki gituma ibyukora aravuga ngo ngiyewe hari amahirwe nimwe amahirwe banyimye kubera ivangura yakorewe akiri umwana mutoya nge gahunda mfite no guha amahirwe urubyiruko rwa Afrika rwa Afrika aravuga ngo ngiyewe mu buzima bwanjye lifetime my lifetime I will give a chance and opportunities to African youth. Baramubaza ngo why? Aravuga ngo having denied a former education after the 8th grade, I had to work hard, that much harder to prove myself. Donc yakuze agomba gukora cyane ngo we yigaragaze kubera yari mu mahirwe mu ishuri twabivuze kare yenda mu buryo abantu bari bataraza bose kubera ivangura ryakorerwaga abantu runaka byamubujije kwiga arangiza tuko numva kuvuga ngo abantu runaka ivangura ryakorerwaga abatutsi mu Rwanda icyo gihe yego bituma ava mu ishuri atangira sisteme y'ubuhunzi ajya muri Burundi mu mwabyumvise ko bamufunze imyaka 3 atangira kugira ikamyo imodoka ya mbere yigeze afite imyaka 12 yatwaraga abantu n'ibintu kandi ubundi tuzi ko hari imodoka zitwara abantu gusa ariko we yatwaraga abantu n'ibintu ku myaka 22 akoresheje itutere ubu niko bazita sinzi kera niba ariko bazitaga imodoka double cabinet aravuga ati ngiye kuba ayo mahirwe narayambuwe n'ivangura nakorewe niga mu mwaka wa 8 nzayikoresha mpe urubyiruko rwa Afrika opportunity. Well, okay, so urukumva rero iki kintu kiraza kuri wa mugani niko African boy yagiye hari umugani uyu mugani nzawukoresha mpaka mvuye muri ubu bugingo aho kuvuga ngo uyu mugabo yabayeho ibihe bibi byamugize intwari none dore mu mfite amahoro ndashaka kugira ngo nzarebe niba muri generation yanyu hari umuntu uzagira kubikorwa nakabaye mbona niba ituteri y'iki gihe y'icyo gihe yari imeze nk'indege y'uyu munsi nashaka kubona urubyiruko muri mwebwe hano dore mwarize rujugiro ntabwo arangije primaire mwebwe njya nzara nkavuga ngo muri educated idiot mukavuga ngo ndabatutsi mbatutsi iki niba mwararangije za kaminuza mufite za masters ahangaha mwese mukamumenera inda kugahera muri ahangaha mudashobora no kwafording iPhone 15 niko ni gute mutare educated idiot twabuze intwari nka rujugiro warangije utararangije na secondaire wari muri primaire akaba kasamutwe akaba yari muri international ngaho muraho ngaho mwicanya amadigri ngo muraho ngaho murasamye gusa so mu ibihe bibi ntibikabagira banebwe ibihe byiza nako ibihe by'umudendezo nawe twamubaza imisoro yari wabishoboye wowe wabishoboye imisoro aya batwa imisoro ibi yari bizaza muri festa nawe ibyo ngiye by'imisoro ariko nawe buke ko aba followers hano we ararwanda aba followers baba amfollowing urumva so ngayo nguko dukomeze tuganire ayabatwa azandikwa nkibuye hariya ngiye ntabwo nshaka kugira ngo tuvuge kuri politike ibya politike y'uyu muvandimwe cyangwa y'uyu musaza turebe kubyo yakoze ibikorwa by'uyu mugabo turebe ku rugendo rw'ubuzima bwe nitugera kuri politike muhagarara abanyapolitike bazabivugaho twe tuganire nk'urubyiruko sibyo ngiye niko ndiko mbyifuza nimujya kuzana ngo byanyu ibyanyu bya politike ngo urabananga Dara hari ukizi nituza kuganira hano tuganire kuri rujugiro w'umukire w'umuherwe hanyuma abanyapolitiki bazatuganirira ku byo n'impamvu yaguye hanze ataguye mu gihugu n'ibiki ibyo ntabwo twe bitureba turavuga nk'umuntu twari tuzi wari warabayakasa mutwe mu karere aya masaha afite ahubwo turashaka tumutwi mucukumbure ngo yarafite konti muri Swiss ngo yarafite indege ebyiri mutubwire
udusobanurire account Swiss. Account Swiss ishobora no kuba zirenze ibiri cyangwa eshatu zifite aba manager bashinzwe gukora kuri account yawe yonyine gusuka amafaranga bariho ari menshi bakayaguriza ama government hakurya no hino bakayiguriza bakagubaka kwishyura inter kibita account Swiss. So uri yagujije amafaranga bazana blank check ya ba banki zaho muri Hong Kong cyangwa mu Swiss, ko Swiss account bafite icyicaro muri Africa y'Epfo, Hong Kong mu Swiss ubwabo. So uri yari umutiko ni uzwi, urabona ko niki kugira ngo wumve ubushobozi bwe hano yarageze wareba inkuru eshatu Forbes magazine bamwanditse. Forbes ntabwo ari ikinyamakuru gisanzwe, bakwandika inkuru bahawe na CIA apana izo bagiye kwicukumburira bakoresha iki kigo gikora ubutasi hanze kiba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakahereza amakuru bwabo. Niyo bandika bamukozeho inkuru inshuro eshatu zitandukanye. So urya mugabo rero kumugira nk'umushoramari mu gihugu aba ari dire ubundi umupolitisi yagiye arakavuga ati nabashije kuzana abashoramari batandukanye n'umwe mubona azanye akavugamo Rujugiro niwe wawe yamamazaga amajwi abizi ko wayabonye ari pasenti. So iyo ni ariko ninoza ni opinion yanjye kwa ngo nikomite wasize uruganda rufite agaciro ka miliyari y'amadolari mu Bugande. Ntabwo nabishidikanya niba umuntu yari recordingaga miliyoni 200 z'inyungu mu mezi atatu ukuye mu depense kuri buri ruganda kandi akaba yakoraga muri ibyo bihugu byose harimo Sudani, Nigeria ubwaryo isoko ryo gukonera ufashe Nigeria ugashyiraho South Africa niyo bira bintu byose wabijugunye fatanije Nigeria ushyiraho South Africa kandi avuga ko yakoraga itabi akarikora nk'umunyenganda yangiza akarigurisha abadira bakarigurisha aba retail sibyo. Itabi ireba ukuntu itabi rinyuze muri Afurika y'Epfo. You need the money when muri Afurika y'Epfo kuko ndamenya nashidikanya ko itabi ryanarengaga isoko rya Afurika y'Epfo rikagurishwa mu bindi bihugu such as Swaziland, Namibia muri Angola yari hafite n'urundi Uganda. So uriya mugabo yakontororaga kabisa circulation y'amafaranga ari mu gace k'amajyepfo ya Afurika. Ibyo byo rwose ntabwo wajya kubijyaho konti, ntabwo wabishyiraho, ntabwo ari ibintu wajya kudutaho habe na gatoya. Urebye hano inganda zicaye mu buryo geographique muhita ubona ko ari n'ibintu yanapreparedije kuko yari azi aho demand ituruka kandi inganda ze akazishyira ahantu produit zikonsomwa cyane kurenza ahandi ari hose. Amafaranga kuba yari ayafite rwose ni obvious, ni ibintu bigaragara. Urakoze cyane African boy. Urakoze akasa mutwe. Nari nzamuwe n'ibintu sanza avuze ngo ariko yarezwe imisoro. Bro, reba ngo uregwe imisoro ninde? Umuntu aregwa imisoro kubera ko yakoze. Aleluya. Reba niyo nayo mafaranga wamuregaga ngo angana gute bro? Miliyoni 30 z'amadolari if I'm not mistaken. Rafael yaza kumfasha ko ndamwemera n'umunyamibare. So ni ukuvuga ngo rero kuba yaregwa imisoro nuko yakoze nuko yubatse izina no ibyo bigo like hano batubwiye konti Swisse wenda batabizi twajya kwidokumenta tukamenya ibyo ariko muri make Rafael avuze ni ibintu amafaranga bashobora kuyafata bakayaguriza ibihugu. My friend uze sande we icecekere papa umuntu aregwa imisoro kuko yakoze uriya musaza yari yarubatse izina rirahama kabisa. That's it. Ahubwo ni yarero batizina cyangwa yubatizina ntabwo Rujugiro ashobora gupfa mani. Ntabwo Rujugiro ashobora gupfa, ibikorwa bya Rujugiro bizagumaho. Niyo mpamvu mwe mugomba gukora amazina. Ibikorwa bya Rujugiro bizahoraho ntabwo bizigera bipfa byo. Uyu mutipe yarakoze. Mwabana bato ni mwije muri business. Godfather ariko nakongera gatoya. Go ahead. Turakumva Damien. Aba ku hosteli ko siko mumeze nk'ibirobo mwamubwire ko ntabwo ari kunyuma mumubwire avuge. Damien turi kukumva musa. Murakoze. Icyo nashaka kongeraho wirisoma ukureho yasinze. Burya imisoro burya rimwe na rimwe ishobora kuba ari igikorwa gishobora kugenzurwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Politiki yinjira mu misoro ikinjira mu bikorwa byose muri rusange ariko ibikorwa bya Rujugiro byo ni byinshi muri Afurika. Ntabwo ushobora kubara imibare minini cyane iri muri Afurika yatunze kuva muri Angola. Abo nzi abantu barenze 20 babaye muri Angola bavuye mu Rwanda kandi inshuti zanjye bagiye gukora muri za companies
kandi babaho neza ari nabo twahurira muri Canada hano ariho ku buryo budasanzwe kandi avangwa ari muri konje turabazi benshi amakuru y'ijigiro ntabwo ari amakuru ahishe cyane kirete ibindi bindi ariko ubundi amakuru ari rwose n'umuntu wafashe ekonomi nyinshi zo muri Afurika ikindi muri Afurika burya rero baramuzi cyane cyane ariko ashaka ko ruta abazungu baba ku isi bafashe Afurika kugira ngo igere ekonomi mu buryo gucuruza yari umucuruzi pe Damien uzi ko i Burundi bari baramwise ngo ni umwami w'umunyu King of Salt wari ubizi ariko niwe wasupplyingaga umunyu u Burundi bwose kandi yari ahageze ahunga tubyibuke ariko bari baramubatije ngo ni King of Salt naho iby'imisoro byo nuko naribwaribwaga kandi space zaba ubutegetsi ubaye uri umucuruzi nka Rujugiro ibibazo wahura nabyo ni ibihe bitari by'imisoro yakoraga akazi k'ubucuruzi agahondarenga massive wari muri and demand mu bihugu bine bingana gutya kongeraho Nigeria na South Africa ngira ikindi kibazo cy'umuntu nka Rujugiro yahura nacyo kitari imisoro ikindi nakongeraho gatoya ndangize kandi ntabwo ndibongeye kuvuga mu nyanganire abantu bavuye mu Rwanda bagahunga bakajya muri Malawi bakajya muri Mozambique bakajya muri Zambia bakajya muri Zimbabwe bakajya mu bya Afrika basanze basinziriye ku buryo bazamuye ekonomi yabo bazamura uburyo gukora ku buryo ibihugu abantu bahungiyeyo ubafite za biliyari bijya amafaranga b'abanyarwanda kandi bahungiye 94 so mwibaze igihe cya Rujugiro Afrika kirya gihe uburyo yari isinziriye kandi umugabo azi gukora acyoze itabi akashyira n'imari ku bintu bitandukanye bitanasoreshwa cyane kubera ko corruption yari ingari simurega corruption ariko namurega imikorere mibi y'abanyafurika kijya gihe n'ejo bundi so Rujugiro tumwibukire ku mushoramari wafashe Afurika wazamuye ubukungu bw'abanyafurika wafashije imiryango atanze akazi uyu munsi bashaka kumutegereza kurusha twebwe ko tumutegereza uyu munsi ariko kugira ngo uzane ikiganiro umukerarugendo wenda tuzabikora ubutaha kandi kizabaho tutamurega ibyaha tuvuga tuti aragiye ariko arabyakoze byiza n'ibi ibyo atakoze byiza n'ibi nicyo nifuza igihe kizaza kandi tuzabivuga rwose kandi murakoze ntiwumva aha aho ngaho uganiriye neza kandi uyu munsi wanyoroheye watuganiriye neza cyane ni na byiza uyu munsi mureke iyi space iyo ibe iyo kwibuka cyangwa iyo guherekeza uyu musaza urukumva ku ruhande rumwe ariko ntituzaza dutega amatwi kuri ibyo ngibyo bicaranyinjira cyangwa n'ibyo bindi kuko abantu bafite n'amatsiko yo kumenya ku Rujugiro aya masaha nk'ikibazo nakubajije bwa mbere azashyingurwa hanze cyangwa azazanwa mu Rwanda ariko ibyo ngibyo nkavuga nti mureke dufokasinge ku bikorwa bya Rujugiro ibya politiki n'ibyo bindi bya politiki abazaza babivuge ariko uyu munsi mureke tuvuge ku mikorere ye Rujugiro ni byiza yakoze ngiye Rujugiro my friend namwiboneye amaso ku maso yari wa mupapa naramwiboneye muri Congo yari afite ibikuyu afite amafilimi menshi ahantu bita ikirurirwe afite amafilimi yitwa kwa Rujugiro ahantu hose Rujugiro ageze arahitirirwa amafaranga si ikintu Rujugiro afite ahantu hanini kwa Rujugiro ahantu bita kwa Rujugiro uriya mupapa yari afite ahantu hanini yitiriwe ahantu uvuye urabona hari ahantu handi barashe handi mwabonye batwitse ahantu bita kunturu wakatagikona ukagenda bita mbere kujya yari afite ahantu bita kwa Rujugiro bura my friend ahantu hanini yarubatse afite inka nziza z'amafrezilande inka nziza z'inzungu Rujugiro yari akoze abantu bose muri karakare yarabahaye umugisha abantu bose bakora kwa Rujugiro babagaho neza nababwiye umugabo bita inosa bamuzi baramuzi inosa gahizi inosa yabaye akasa mutwe aramenyekana nk'umukire amenyekana kubera Rujugiro so uyu munsi tuvuge ibikorwa bya Rujugiro ibya politike n'ibindi niko byagenze ibyo ngibyo muzavuga muri izo space zindi uyu munsi tuvuge Rujugiro nk'umugabo wavuye ku busa uyu mugabo yabayeho ubuzima butoroshye ahatana n'ubuzima i Rwanda hafa afite imyaka 19 baramutorongeza yisanga i Burundi ageze i Burundi arakora bakasa mutwe ngo mihindutse bamushigana bashaka kumwica ibintu byose arabisiga amazu yariyo batsara yasiga yisanga South Africa ariko ibaza umuntu ugenda akaba impunzi kandi akaba impunzi sizeho uri kubyumva
Rujugiro ni igisobanuro cy'umuntu wavuye hasi agakora kandi akagera kuri dreams ze. Rujugiro ntiyarigeze arangiza amashuri, yarangije primaire, ariko Rujugiro yubatse izina ku rwego rw'isapana, ku rwego rw'igihugu gusa. Uyu mupapa ntegereje kubona umuntu hano uza katubwira ubuhemu bwe, ntawe nigeze mbona. Ariko niba unabuze ubumire, kuko twebwe mugabo tuzi, turaza kuvuga Rujugiro, na Rujugiro wabaye akasamutwe. Muri aho ariko dukomeze, kuko atari nawe mwanya none. I think as you said, Rujugiro ayimungana n'undi muntu ku ruhande. Oya, hano ntabwo ntuvuge ngo ntabwo ari wo mwanya, kuko twebwe ahangaha buriya nta banga tugira, buriya hari n'amabi yakoze baratwana yavuga nta byaganje. Rafaye, uvuze ko ntabwo ari wo mwanya, uvuga ko uzaduha umwanya wabyo. Hano ntabwo ndimo ndavuga ibyo wahotsinze ikiganiro yavuze ko niba hari ibindi bitari uyu munsi, ubwo niba nagerageza kugendera muri guidelines zatanze ikiganiro. Niba ari wo mwanya ubwo hindutse, ubwo batubwira. Ntabwo umwanya ushobora guhinduka, nta muntu uri buzane negativite mu kiganiro kuri uyu musaza. Yaramubwira ukuntu yari afite helikopteri, mwese turabizi ko helikopteri zirahenda kuruta jet prive, kubera posibilite y'uko ishobora guhagarara mu kirere, ishobora kugwa ahantu aho ariho hose at any time, haba hakonje, haba hari muri we rimeze gute, ari byo bituma helikopta iri niyo ntuza. Ariko kubitera ahenda kuruta amajet prive menshi agiye atandukanye. So yarazifite rero, yes, ariko kubitera yita kuruta barabakirema muzi ibintu byinshi. Uravuze ngo helicopter zihenze kurusha jet prive, birebe rwose kuruta zino ndege ubona abakire bakunda kugura. Uko urabona indege jet prive usaba kuyibusha ku kibuga international, ukishyura parikingi kandi bakwishyuza harimo muri saha. Mbo that's what I know kuri ibyo ngibyo. Gusa nzi neza ko helicopter ushobora kubaka inzu ukayubakira icyo bita helipad, niyo utanayishyiraho upfa kuba gusa inzu yawe igisenge cyayo cyubatse neza. Ariko jet prive ijya kumurenga imigabane, kandi ntabwo helicopter isohoka mu gihe sintekereza ko jet prive irusha ni uko ishobora kuzamuka ikajya munsi y'ibicu, ku buryo ishobora kuguruka nta muntu uri kuyireba. Helicopter ahantu itarenga, ariko nanone ikaba ifite avantage y'uko ihagarara mu kirere cyose yabaho, icyo aricyo cyose ishobora guhita ihagarara mu kirere mpaka ibonye depanage iri aho ngaho hafi. That's helicopter. Ntabyo uruzi se helicopter ihagarara mu kirere? Helicopter ntirinda landing imwe isanzwe nk'indege isanzwe. Ikindi uyiparikana ariho hose helicopter, akaba ariyo abahinzi bakoresha bari kugira abahinzi b'abakire b'abayahudi, nizo bakoresha bari gusura imyaka yazo. Rujugiro yari afite helikopteri atari imwe atari n'ebyiri, iyo igakoresha agiye gusura itabi ryo ryabaga rihinze ariba ikigero kizigezemo, ko nta bundi buryo ushobora kuriya mugabo yarahingaga agahinga mu bwa buryo udashobora kujya gusura ibintu wahinze, ugenda n'intuza uri bugende n'akamodoka ari kagenda agaca mu gucya yisura agaciye hejuru akoresheje helikopta. Kandi muri buri gihugu cyose yari afitemo ntuza, yari afitemo helikopteri zifasha gutembera ibikorwa bye biri aho ngaho. That's how big uyu mugabo yari ameze yari. Ahubwo hari n'ibindi bikorwa yakoreye kominote. Rafael yari atakubwira ibye, ariko nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi 1994 hari igihe cyamaze amabanki yo mu Rwanda asa n'adafunkisiyona neza, abazi amateka, turi kuvuga amateka, yego, yabashije gukora ibintu bibiri bikomeye, niko amateka avuga. Yafashije kubaka amazu agera ku ijana, yakiriye bamwe mu bantu batari bafite aho kuba nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Noneho aza no gukora ikindi kintu cyiza cyane, yagize uruhare mu guharura umuhanda wahuzaga uruganda rw'icyayi bitaga Nshiri Kivu Tea Factory, aho amakamyo yazaga gutwara icyayi, urya bigizemo uruhare. Aya ni amateka tuzi, nubwo Damien yatubwiye ati reka nawe watubwiye tuganire ku mateka, ni byiza ko tujya tuyaganira. Deja hariho n'amateka tubwira ko yafashe mu kubaka sitade y'i Burundi, iby'i Burundi byose simbizi, ntabwo nageze mpagera, ariko Nshiri ndahazi, ntabwo ari kure y'aho mvuka. Nshiri Kivu Tea Factory ndayizi. Ayo mazu yenda umubare sinayakubara ngo niyi niyi niyi, ariko ndabizi ibyo kuba banki mu Rwanda zaramaze igihe,
basahuye u Rwanda amafaranga barayatwaye biki u Rwanda rukeneye abaherwe n'abakiri nkawe ibyo byo nta n'amateka kandi birazwi ndashaka kongeraho ako kantu ko hari ibikorwa yakoze bizaguma bikavuga kandi hatari n'amazina ye kuko ntabwo mpamya ko muri nshiri ndakeka ari mu karere ka Nyaruguru ubu ngubu Chopins niba atari Nyamagabe ntabwo aba nta n'ubwo muhanda nkeka ko wanditse izina rye nk'uko tubizi ngo ni kwa Rubangura ariko ibyiza byo birahari ibyiza byo birahari ibyiza byo birahari icyo gusa nk'abantu bakiri ku isi tujye twirinda tukure neza tubane neza nitujya no gusaza abantu bavuga ibyiza gusa ku buryo batavuga batuye munsi turavuga ibyiza ariko hari n'ibibi byawe tuzi murakoze.